Gutya wakintu subizi se. Ukajya ugenda amezi 9. Mu Njyewe Kinyarwanda ngukunda ngo urukundo. Yapopfotse ngo mva mani maniga ngo ibyo ni Njyewe ngukunda urukundo rumeze nk'urw'ababyeyi bakunda igitoki kirimo ubunyobwa cyangwa Safina nemera bya hatari. Yo, bimeze bite? Power ni power, power. Wa nyawe oji. Ah, wow, njya ngitiranya nkumva ngo ni power, ntajya Njye kumuhiga naguhamagara. Nkakumva. Ikintu naguhamagara igihe nyine cyagiye duhurira ku isoko, urabizi ko nari ndi kwirukanka nyine kwaje kwa pura. Ese undi wari wirukanka gujya he? Njye nahise nk'upafuka wa kintu ubuze urukundo ngufitiye ruravuze ubuhuha. Ko hano hari imvugo mwajya mukoresha ururimi Njyewe Ikinyarwanda ngukunda ngo urukundo. Yapopfotse ngo mva mani maniga ngo ibyo ni Njyewe ngukunda urukundo rumeze nk'urw'ababyeyi bakunda igitoki kirimo ubunyobwa cyangwa Igitoki. Cyangwa urw'ibipusi bikunda avoka. Urumva se rutarenzemo? Urukundo ruranga kabisa. Rwa None se kuba kugira ngo ngende kukumagarizwa n'undi kwibuka? Mwana nyine kugira nyine gutema ibintu by'imishanisho. Nyine nganga nako nawe wambaye nk'ibisazi si n'urundi. Ntabwo njye none se si icyo bankundiye mwana njye ndateguriraga abarangi. Ako se powa ujya usetsa ukanyica ibintu byo wambaye. Aka ni akantu k'umwihariko. K'umwihariko wese azaza Njyewe anyura hari aho ngo ati agatekerezo powa. nari mfite mani ka danje. Kameze gake. Nashakaga kukubwira mu mvumo y'iwanyu. Kumbura mu mvumo y'iwanyu ni ibiki se? Noneho ugahita unyura ku babyeyi bawe nyine bakabanza bakancuna nyine babatema ibintu nyine by'igikwe n'ukuntu nyine kwaje. Izo Bavuga mvugo ko za ngiye kuzagutaya ntazo ndi aho. kumva icyo ndi kumva, menya ngo ubukwe, menya ngo ababyeyi. Umva nyine wowe ariko mani wagiye ufata. Nese ndamenya ibyo uri Wagiye kumbwira. ufata ko njye ndashaka. Nashaka ndi kwiga. Njye ndashaka gushonesha meri wawe, urumva? Gushonesha se ni ibiki? Ndi gushona imifuka se? Ababwira ko ngiye kuguta mu mago tugakora ikintu cy'igikwe tugahita dukubita ibintu by'inuza nyine kwaje twinyura hirya dutwika twimanukira. Ashe genda, ndabona ibintu uri kumva ntazi ibyo ari byo murangiza kandi nubwo bari kumuca gupfufuka. Nese wakoresheje ururimi Ibintu Ikinyarwanda byo bakagutwara gufufuka iki? Nese waretse kuneza mani za kajuga? Nyine ngaho koresha ururimi Ikinyarwanda. Ariko nawe reka Basi. kuneza abababisi. Ngaho koresha ururimi Ikinyarwanda. Nyine njye nashaka kukubwira ko uri ibyangwe. Njye nyine natakaye mfite njyewe lave byaraje bihita bihura bihita bigwamo nyine fureshi twaje bihita bigenda bigwa imitima Murancangacanga. birakata birongera Murancangacanga n'ibyo uri kuvuga sinzi ibyo ari byo. Umva, reka ngende tuza kubitaha mani ndi kunyagura mu matanga. Ariko mani wari waje wifunze. Cya gihe y'abantu. Cya gihe uzi ko natashye uri mu nkunyura uri kwirukanka. Uzi ubu Ubwoba bukanzu bwari mani, bwinshi. buno bukanzu ngiye mbubonye buhita bugwamo kwaje. Genda w'inkata se w'imonyora se nyine nanone. Ndebera none iyi misatsi abahagaze mani wagira ni rihana neza neza. Po wambabariye. Mani uzi ko wagira ni ba Nicki Minaj mani. Noneho ureba se umucongo yewana iminwa neza neza ndi kukureba mani nkahita ngenda nkamira Mani, byinshi. Reka ntihute mu matanyica sibyo tuzahora nyine ubutaha tubiganireho Ariko neza. mani njye ako kantu namushonesheje ugenda ukaganirize meri wa mugati ko hari icyana cyampofotse kiri hariya hirya kwa kuntu nyine ukamanukamo ukuntu. Nawe urashona si byose. Nari bindaza kugenda kumujyana. Ndashaka kugutamo Ndaza wa kintu. kuvuga, tuzaza guhura kuri phone. Ndashaka kugutamo nkahita mugira Sawa rero. meri nawe ukagenda umeze gutya wa kintu subizi se. Ukajya ugenda amezi 9 fo.